bitabaye ngombwa ko Itegeko risanzweho ryateganyaga ku mukozi wa leta akora ku mwanya umwe byibuze mu gihe cy'imyaka itatu mbere y'uko apiganirwa undi mu mushinga w'itegeko rivugurura statut rusange igenga abakozi ba leta biteganyijwe ko bibyahinduka umukozi urangije igihe kigeragezwa akaba yakwemererwa guhindura umwanya ariko mu rwego asanzwe akoramo bamwe bakozi ba leta bagaragaza ko ari intambwe nziza ariko bakifuza ko bitagarukira mu rwego umukozi asanzwe akoramo gusa ubundi mu nshingano z'abakoresha harimo no kureba imibereho y'umukozi ariko n'umukozi nawe afite uruhare mu kugena imibereho myiza ye muri ibyo harimo no kwipima kugira ngo abashe kuzamuka mu ntera ku mwanya wisumbuye kugira ngo afatwe neza kurusha uko yarameze mbere kuba rero bitari byemewe yari inzitizi ikomeye kuko ntago byamuhagaye mahirwe kandi wenda hari ubundi icyo abakozi bakifuje nuko byafungurwa mu bigo byose ariko no kuba bateganya ko ari muri icyo kigo umukozi yari ari nawe n'intambwe ku bwanjye ntabwo numva nyuzwe kubera ko kuki bafungura mu kigo kimwe ntibafungure mu bigo byose ndetse umuntu yanakibaza ese kubera iki bazitira umuntu ku iyo freedom bayikoreraho iki yo kuba umuntu ya kuba umuntu yahindura cyaba ikigo akahindura ikigo yakoreragamo akajya gukorera ahandi waba umwanya w'umurimo akahindura umwanya w'umurimo akajya akava kuri umwe akajya ku wundi Minisitiri w'abakozi ba leta n'umurimo Kayirangwa Rwanyindo Fanfa asobanura ko izi mpinduka zatewe n'uko kubuza umukozi guhindura umwanya mu gihe cy'imyaka itatu byatumaga abakozi bakora batanezerewe kuko batabonaga amahirwe yo kuzamurwa mu ntera imbere mu rwego bakoreramo bikanazitira leta kukwinjiza abakozi bashya bashoboye mu myanya gusa ngo kuba yemerewe guhindura umwanya ariko mu kigo akoramo gusa bigamije gufasha leta kubaka ubushobozi bw'inzego ariko kubijyanye no guhindura umwanya donc umukozi kuva mu rwego akajya mu rundi hagomba kubahirizwa ya myaka itatu ibyo twabikoze kugira ngo tubashe kukomeza kubaka capacité cyangwa se ubushobozi bw'urwego bitabaye ibyo urumva hazaba ari kukomeza abakozi kukomeza kujarajara bakava nubwo ari muri leta ariko akava hano muri mifotra akajya muri mefa ejo bundi yaje muri parlement ibintu nk'ibyo tubaga ko atari ibintu bidufasha kubaka ubushobozi bw'abakozi ariko ubushobozi bw'inzego Uyu mushinga w'itegeko kandi uteganya ko abafite ubumenyi bw'imbonekarimwe cyangwa se bwihariye bashobora gushyirwa mu kazi ku buryo buhoraho bitanyuze mu ipiganwa bikaba biteganyijwe ku iteka rya perezida rizagena uburyo bikorwa abadepite bagize komisiyo y'imibereho y'abaturage irimo gusuzuma uyu mushinga w'itegeko ariko bagaragaje impungenge aho basaba ko aba bakozi nabo banyura mu ipiganwa uwarushije abandi amanota akaba ari uhabwa akazi